Banyeshuri turi kumwe hano muhagarariye abandi benshi, babyeyi, batumirwa batandukanye, mwaje kwitabira uno muhango wo gutangaza ku mugaragaro ibyavuye mu bizamini bya leta bisoza amashuri yisumbuye, tubahaye ikaze. Ndagira rero ngo ntatinze mbagezeho umusaruro w'ibizamini bya leta bisoza amashuri yisumbuye, mbabwira ko uyu mwaka twari dufite abakandida bose muri rusange biyandikishije gukora ibi bizamini bya leta 106,418. Muri abo banyeshuri biyandikishije gukora ibizamini bya leta, 106,079 nibo babashije gukora ibizamini. Hanyuma muri abo muri rusange, ufasha abanyeshuri bose bakoze ibizamini bya leta mu byiciro bitandukanye, ndibuze kubigarukaho nyuma, nuko 89.1% babashije gutsinda, babashije kugera ku gipimo ngenderwaho aricyo cy'amanota 50%. Muri abo banyeshuri rero, urebye abanyeshuri b'abakobwa bose bakoze ikizamini cya leta, 85.5 muri bo baratsinze. Noneho urebye abahungu bose bakoze ikizamini cya leta, 93.5 baratsinze. Tugiye rero uko byifashe mu turere dutandukanye, aha ndagira ngo mbabwire ko iyi mibare uko twayibaze ni ugufata abanyeshuri bose bo mu karere runaka barangije umwaka wa gatandatu, baba biga uburezi rusange, tekinike, imyuga n'ubumenyingiro, cyangwa se amasomo mbonezamwuga, bose tubafashe mu karere runaka, ababashije gutsinda ni bangahe? Nk'uko rero mubibona, murabona ko Kayonza, Kirehe, Rulindo na Ngoma ndetse na Nyamasheke ni uturere twakoze neza cyane. Hanyuma hakaza n'utundi turere nubwo twaje inyuma ku rutonde, ariko murabona ko naho ntabwo byifashe nabi cyane, nubwo mu by'ukuri imitsindire iramutse yiyongereye byagenda neza. Murareba nka Kamonyi, Nyarugenge na Gatsibo ni hejuru ya 80%. Imitsindire naho mu by'ukuri ntabwo imeze nabi cyane. Reka rero tujye muri buri cyiciro, dutangirane n'abanyeshuri barangije mu burezi rusange, aho abari biyandikishije bari abakandida 61,942. Muri bo 51,667 baratsinze, bikaba bingana na 83.8%. Noneho wareba abahungu bose bakoze ikizamini, 89.8% muri bo baratsinze. Hanyuma abakobwa bose bakoze ikizamini mu burezi rusange, 79.8 baratsinze. Aha rero twagira ngo tugaragaze uko tugereranije n'umwaka ushize, ese imitsindire yifashe ite? Uko mubibona, ndagira ngo wenda twibande kuri biriya bice bibiri. Uko mubireba, hari ikiri mu ibara ry'icyatsi n'ikindi kiri mu ibara ry'umweru. Urebye imibare, abanyeshuri kuva hagati ya 0 na 50 yagiye igabanuka. Ni ukuvuga abanyeshuri bagira amanota makeya, mu by'ukuri usanga baragiye bagabanuka, bivuga ngo bagiye bajya mu cyiciro cyo hejuru. Aha wenda natanga nk'urugero rumwe gusa, nk'abanyeshuri umwaka ushize bagize hagati ya 30 na 40 bari 5,463, ariko uyu mwaka baragabanutse, baba 1,785. Ariko wajya mu kindi cyiciro, hariya hari ibara ry'icyatsi.